Yes, reka tubasuhuze kandi tubashimira abakunzi bacu mukomeje kugenda mubana natwe. Kugeza ubu ngubu ibintu bikomeje guhindura isura bituruka muri Katari i Doha, ahari ibiganiro bya M23 ndetse na leta ya Kongo bikomeje kugenda bijya mu yindi sura. Hari byinshi byari biteganyijwe, hari byinshi abantu bareba bakavuga ngo ibi ngibi nibyo bizashyira iherezo ku ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo, cyangwa se M23 yo ivuga ko ishaka gukomeza ikagenda ikagera Kinshasa. Benshi bakavuga ngo ibiganiro birimo kuba, hari ibiganiro by'u Rwanda ndetse na leta ya Kongo hariya i Washington, ariko n'ibijyanye n'ubukungu. Hakaba ibiganiro bya Doha. Ibiganiro bya Doha harimo yuko leta ya Kongo iri gusaba ko M23 iva mu bice yafashe, hanyuma hakaza noneho n'ibyuko M23 nayo ivuga iti ntabwo twahava. U Rwanda muri Washington rwo rugasaba yuko FDL risenywa, ndetse Kongo igashyiraho n'uburyo izabigenza, ariko nayo igasaba yuko u Rwanda rukuraho ingamba z'ubwirinzi. Ariko hagati aho ngaho amasezerano ya Doha cyangwa ibiganiro bya Doha nibyo bihanzwe amaso, nibyo buri wese areba akabona ko ari cyo gisubizo gikomeye kizatuma haboneka umuti mu bibazo by'uburasirazuba bwa Kongo. Ariko amakuru tubazaniye none aha ngaha ni uko agaragaza ko ikibazo kikiri cya kindi, ndetse Katari yatangiye kubivamo gake gake. Ninde uzanyamananiza muri ibi biganiro bya Doha? Byabonekaga yuko birimo gufata umurongo mwiza, birimo gufata irange, birimo gufata icyerekezo cyo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo, impunzi zigataha, umutekano ukaboneka, ndetse n'urwikekwe rukavaho. Aya masezerano ubundi ntabwo twavuga ko ari amasezerano ari businywe, ariko hari businywe nk'inyandiko igena uburyo ibiganiro bizagenda, igena ingingo zizaganirwaho, ndetse igaha n'inshingano Katari mu buryo busobanutse. Twavuga ko ari nka roadmap cyangwa inzira yagombaga gukurikizwa muri ibi biganiro bizavamo amasezerano y'amahoro. Iyo nyandiko rero yagombaga gusinywa hagati ya Kinshasa n'inyeshyamba za M23 ku itariki 11 Ugushyingo. Ibi ngibi ntabwo byigeze bibaho, abantu nimwabimenye, ariko ntabwo byabayeho. Byagenze bite? Intumwa za Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo ntabwo zigeze zijya muri Katari. Ni ukuvuga ngo ibyabaye bimeze nka bya bindi byabaye kuri ya masezerano y'ubukungu yaragiye gusinyirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ku munota wa nyuma Tshisekedi akabyanga. N'ubu rero amasezerano yagombaga gusinyirwa i Doha ntabwo yabashije gusinywa. Aya masezerano ubundi twayita nk'amasezerano y'agateganyo, nibwo mu buryo bworoshye. Yagombaga gusinywa hagati ya Kongo ndetse na M23, ariko intumwa cyangwa se amakuru twamenye twebwe nuko intumwa za AFC M23 zari ziyobowe na Bertrand Bisimwa. Uyu nguyu ni umuyobozi wungirije w'uyu mutwe wa M23. Zageze muri Katari zitegereza intumwa za Kinshasa, ntizaza. Inyandiko yagombaga gusinywa, urebye muri make byari gufasha Katari kutagaragara nk'igihugu kirimo gutsindwa muri ibi biganiro, nubwo ari ibiganiro birimo kwigora cyane, kubera ko proposal buri ruhande ruzana ziragoye ku rwego rutangaje, ndetse n'ibyagiye bivugwa mufungura imfungwa mugire gute, ntabwo byigeze byubahirizwa ku ruhande rwa leta ya Kongo, kuko abantu 723 yabahaye nta n'umwe wigeze ufungurwa. Ndetse amakuru yaje kumenyekana nuko harimo nabishwe. Kuri ibyo rero ugiye kubyitegereza neza ubona ko Katari yo ngo yamaze kubibona ko ari ikibazo turi buze kubigarukaho, ku buryo ndetse nubwo bitaremezwa biteganyijwe ko ibiganiro bizava muri Katari bikajya kubera i Lome muri Togo. Hakaba rero ngo nukuvuga ngo Katari yo yarashakaga ibintu bitatu muri ibi biganiro, nubwo cyangwa se muri aya masezerano nk'uko twabivuga harimo gukemura ikibazo gikomeye bamwe babona ko kidashoboka. Niyo ntego guhuza M23 na leta ya Kongo hakavamo ikintu gikomeye, nibyo Katari yizeraga bwa mbere. Ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo hari ubusabe yari yahawe na African Union yo kuvuga ngo dufashe dushakire hamwe igisubizo, dushakire igisubizo cy'uburyo akarere k'ibiyaga bigari cyane cyane muri Kongo hagaruka umutekano. Ikindi cya gatatu Katari yari iryamiyeho ni ugufasha Leta Zunze Ubumwe za Amerika
guhuza Tshisekedi na Kagame na Trump, hanyuma hakaboneka amasezerano y'imikoranire mu by'ubukungu, ishoramari rya Amerika rigakataza hariya muri Kongo. Icyo ngicyo ni ibintu bitatu byashakwaga, ariko harimo ibibazo. Murabizi ko amasezerano ya Washington yagombaga gusinywa ku itariki 13 uyu munsi, ni ukuvuga ngo nejo kuwa kane, yego 13 nejo kuwa kane, ariko byavuyeho Amerika ari yibikuyeho. Impamvu twamenye yatumye Amerika ibyimura yaturutse ku kuba i Doha hatarasinywe ari amasezerano y'agateganyo. Niki kintu cyatumye Amerika bivuga ko ngo byashyizwe kuri 23 z'uku kwezi aribwo ngo yari amasezerano ya Washington ashobora gusinywa, ariko nabyo ntibiremezwa kuko amasezerano ya Washington ni amasezerano agomba kuzagendera ku byasinyiwe i Doha. Niyo mpamvu uyu munsi ubona bigera ku munota wa nyuma Trump akavuga ati wapi, nta kintu mushobora gusinya tutarabasha gukemura iby'idoha. Ni ukuvuga ngo birashoboka ko Trump ashobora gushyiraho igitutu kuri Tshisekedi na Kagame kugira ngo basinye, ariko mu busesenguzi yaba ari amafoto gusa. Kubona barimo basinya, ayo mafoto twayabona n'amavideo twayabona basinya, ariko nibyo basinye byabyanditse, ariko yaba ari amafoto gusa turi butahire ku butaka kuri tere. Ugiye kwitegereza usanga amasezerano yasinyirwa Washington ntashoboka kuyashyira mu bikorwa, ntago bishoboka. Kandi Perezida Kagame yakunze kugaragaza ko gusinya Washington ariko hatarabaho amasezerano hagati ya RDC na M23 nta kintu byaba bimaze. Ibyo bihato rero amakuru tumenye, abanyakatari ngo batangiye gucika intege, bavuga niba tuganira dukora seri z'ibiganiro hakagira igihe cyo gusinya amasezerano y'agateganyo, intumwa za leta ntizize. Ibi bintu bisobanura rero yuko mbese harimo urucanege rukomeye cyangwa harimo imitego myinshi. Umwe rero mu muguke zakurikiranye ibi biganiro avuga yuko ngo nubwo Qatar ngifite ubunararibonye mu mishyikirano myinshi, ngo ikibazo cya Kongo kirimo kubananira ku rwego rudasanzwe, ndetse bamaze no gucika intege. Nicyo kintu gihari urebye witegereje. Ni ukuvuga ngo abahuza muri Qatar ntibashaka kugumana icyo gisebo cyangwa icyo cyasha cyo kugaragaza nk'aho batsinzwe muri biriya biganiro by'abanyekongo. Kandi Kongo nibyo ishaka ko Qatar igaragara nk'iyananiwe ikibazo, ariko ari amananiza yande ya Kongo. Qatar nayo ngirasa nawe yatangiye kubirambirwa, ishobora ndetse no kuzabivamo mu ibanga bikaba byakoherezwa muri Togo. Icyo nicyo gihari. Ni ukuvuga ngo Qatar yo ishaka kwerekana inyandiko y'amasezerano y'agateganyo yasinywe hagati ya RDC, leta ya Kongo, ndetse na AFC M23, ikayerekana i Washington mbere yuko hasinywa amasezerano y'ubucuruzi hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo azasinywa vuba. Ariko ikibazo, ayo masezerano y'agateganyo yagomba gusinyirwa i Doha kuri 11, aya Washington agasinywa kuri 13. Urumva nibyo Qatar yari yatagetinze yuko byanze bikunze kuri 11 azasinywa. Iyo nyandiko bakayifata bakayijyana i Washington kugira ngo igaragazwe yuko Qatar hari intambwe yateye, ndetse na Washington igiye kuza kuko hari ikintu isanga nk'umusingi wishyirwa mu bikorwa ryari amasezerano ya Washington. Tshisekedi agira gutya rero ababivuyemo, intumwa ze nizagidoha. Urebye rero mu busesenguzi, iyi nkuru irimo iribanda cyane cyane ku busesenguzi. Ni ukuvuga ngo nta masezerano hagati y'impande ziri mu ntambara, kuvuga RDC ndetse na M23, byagorana ko ishyirwa mu bikorwa ry'ibiteganyijwe mu masezerano y'u Rwanda ndetse na leta ya Kongo yara ya Washington byashoboka, kuko nta nyandiko y'amasezerano ahari hagati y'abahanganye ibyo bemeranyijweho, kugira ngo ushaka kuba yajya hariya bishoboka gifite icyo agenderaho. Nkubwije ukuri, nta mushoramari ukomeye wo muri Amerika washora imari mu burasirazuba bwa Kongo cyangwa muri Kongo, ntibishoboka. Kandi nicyo y'amasezerano y'u Rwanda na Kongo na Amerika ku buhuza bwayo
arimo agarukaho. Bivuga ngo nta masezerano y'ifatizo agenderwaho agena uburyo ibikomoka muri Kivu y'Epfo n'iya ruguru ubu ngubu biragenzurwa na 23 bishobora kwifashishwa mu bijyanye no gushyira mu bikorwa aya masezerano mu by'ubukungu. Nk'ese ayo masezerano waba yasinyiye. Ibyo rero bikaba ari ibintu bihangayikishije, no ku ruhande rw'u Rwanda rurahangayitse, kuko uruhande rw'u Rwanda rufite uburyo ruzakora mu gutunganya aya mabuye yenda ashobora kuva muri Kongo, kuko rufite uruganda, hanyuma yenda amabuye akaba yava hano akajya muri Amerika cyangwa akajya n'ahandi mu bijyanye n'iryo Ni ikibazo rero mu by'ukuri gikomeye, bigoye yuko aya masezerano ya Washington ashobora kuzasinywa ayidoha atarasinywa. Ntabwo bishoboka. Ayidoha nubwo atari amasezerano yuzuye, ariko ni amasezerano y'agateganyo atanga icyizere cyangwa ashobora gufasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Washington. Hagati aho ngo rero ikintu gihari mu kureba uburyo haboneka ibisubizo by'ako kanya, hari abahuza b'abanyakatari bagerageje gushaka uburyo Ububirigi bushobora kuza muri iki kibazo kugira ngo cyihute gikemuke vuba, aho usanga bavuga yuko habayeho ibibazo impande zombi zitumvikanaho bishobora kuba byakemuka nyuma, ariko noneho hari amasezerano y'icyizere yabayeho, ariko ntabwo bigeze bikunda. Bikavuga rero yuko abanyakatari n'abanyamerika hari igitutu ngo bashobora gushyiraho gikomeye kugira ngo Kinshasa yemere gusinya amasezerano n'inyeshyamba zigenzura hafi 20% by'igihugu cya Kongo, no kuvuga FCM 23. Hagati aho rero ibindi bihari, intambwe ikurikira ku bijyanye n'aya masezerano aya ngaya ya Doha, nuko ibiganiro ngo bishobora kwimuka bikava Doha bikajya muri Togo. Togo ariyo iyoboye African Union, Togo ariyo yashyizweho nk'umuhuza wa African Union, nk'uko na Rwanda yigeze gushyirwaho hariya muri Angola. Ubu Togo niyo ngo ishobora gufata izo nshingano nk'izo Angola yari ifite. Abizi ko byavuye Rwanda bijya Doha, ubu noneho ngo bishobora kuva Doha bikagaruka Lome muri Togo, murambabarira. Bityo rero ngo bikaba rero nanone ngo bishobora none kuzagira ukuntu bizanamo igihugu cy'u Burundi nacyo ngo gihanzwa amaso muri ibi bintu, kuko u Burundi nibwo buzayobora African Union nyuma yuko mu kwezi ndumva ari mu kwezi kwa kabiri Burundi buzayobora African Union. Bikaba rero nanone ngo bizaba ikibazo gikomeye, kuko u Burundi bwayobora African Union ari umufatanyabikorwa ukomeye wa Tshisekedi. Abantu bakibaza bati u Burundi buzahagarara hehe muri iki kibazo, nabwo bufitemo ukuboko bigaragara yuko Uvira n'ahandi hose, ndetse bwanagaragaje ko bufitanye ikibazo na 23 bitewe n'abasirikare babwo bagiye bagwa hariya muri Kongo. Ibintu mu by'ukuri wabishyira mu mutwe, wabishyira ku murongo, ugasanga n'uruzungutirane rw'ibibazo bikomeye. Washington ntishobora kubaho Doha itabayeho. Ikibazo Doha rero nayo ishaka kubivamo ikabyohereza muri Lome muri Togo. Togo nayo bikaboneka ko ishobora kubijyamo, ariko akazazanga ikibazo kuko ubu ngubu nk'uyoboye African Union Joao Lourenço, perezida wa Angola, wavuga yuko ngo ikibazo cy'ibibazo biri muri Kongo asanga cyakemurwa mu buryo butatu. Avuga yuko ngo uburyo bwa mbere bwatuma gikemuka, ingabo z'u Rwanda zive ku butaka bwa Kongo. Ikindi cya kabiri, Kongo isenye FDLR. Ikindi cya gatatu, habeho ibiganiro hagati y'abanyekongo, hagati ya 23 n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse na leta iriho muri Kongo uyu munsi. Nibwo buryo abona. Ndayishimiye nta uzi iturufu azazana ku bijyanye n'uko azabona iki kibazo cyo muri Kongo mu gihe azaba ari perezida en exercice wa African Union. Aho ngo harimo umutego. Bikavuga ko Kongo ishobora ngo kuba irimo kora yitrike yo kubitinza kugira ngo Ndayishimiye azafata African Union iki kibazo kirimo, hanyuma ngo barebe ukuntu babikwakwanya babiha umurongo mu buryo bwabo. Ariko hakaza ikindi kintu, hakaza Ububirigi. Mubonye ko tubugarutseho ruguru. Kugeza ubu ngubu Ububirigi ngo buri gutunda intwaro
za NATO cyangwa se OTAN kugira ngo zize kwifashishwa hariya mu burasirazuba bwa Kongo, M23 bayikubite igende. Ni ikibazo nacyo gihari. Ubu ngubu byamaze kumenyekana yuko Ububirigi ariyo tirike burimo yo gutunda intwaro, indege zirabisikana Buruseli, Bujumbura, Buruseli, Njiri, bakoresha Kisangani, bakoresha ikibuga cya Kindu, byose barimo bashaka uburyo bari buze ngo kwirukana M23 bibayeho mu buryo bw'intambara nk'uko ari misiyo Ububirigi bwahawe na Tshisekedi. Hagati aho rero urumva ko usesenguye ingingo urasanga ko ari ikibazo gikomeye. Ni ibintu turi buze gukomeza guhanga amaso tukareba ngo ibi bintu biri buze kugarukira he mu by'ukuri. Reka rero tubashimire, turizera ko mukomeza kudukurikira mu makuru yacu turimo kugenda tubategurira.